Kiyovu ubu none habirashoboka ko Rayon Sport yakwigarurira abakinnyi bakura muri Kiyovu abantu bazemba nayo kubwira ngo Karenzi ngongera bereka amadorari abishaka bindobanure niba uvuze kimenye ukavuga na babuwa ubwo basigaye rega kugira ngo abantu hano hari hano hari umutaramu nge yambwiye ngo ariko se impungenge mfite abakinnyi Sadati yabishoboka na score byose turabigarura abakinnyi twa bagiye muri Kiyovu nabeza barimo turabagura ampaye ubwo ni ubutumwa ntanze irambona umwanya w'uruhare ubundi biroroshye ko mujyana ama ubundi biroroshye asanze kemangwa irambona nawe ntarishyurwa muri Kiyovu ampaye Samson Babu wa release close ni miliyoni 10 kimenyi we release rate iracyari muri Reyo nuko muhi ibyo gusa ko bamuhaye igice nugusubiza amafaranga nugusubiza yayo ariko se aravahe abantu benshi barimo baravuga amadorari ingahe bayohereje ongera ngo bereke amadorari condition imwe ongera bereke amadorari bayarebe abantu bagiye kwica nacu ya YouTube bareba amadorari bayabonye condition imwe Sadati ahari ntituyatanga niyo ngiyo ubu ninde suyafite ari naha Minati niwe waruteje icyo bita ikibazo ubwega kuko kugeza ubu Reyo ntago yari kugura gusinyisha byari ibibazo ariko ubu bari aho mvugira aha amafaranga araboneka bari ku meza barimo bari ku meza Sadati na baricaranye bagiye ku ikubitiro bagiye kumusinyira bagiye kumuha miliyoni 7 igice kuko izindi bazazimuha urumva ari 14 ariko Minati ni yaragoye Minati ntagagoye Minati rifti ibibazo nawe muri iminsi yarya gagonga inik nawe amerewe nabi rurakinga babiri cyo bita gonga inik ngo byanze bite urapima ukarya mu masaha 9 ku buryo ibya nijoro ubwo byabyo ibya nijoro ariyo ya ariko aho kugira ngo urye gonga inik warya duke ugakatamo kabiri utundi ukaturya nijoro nta kurira icyari nicyo cyiza habaho cyo bita kwizirika umukandara barakubwira ngo Majeshi Majeshi iyo yabaga afite nkurushi rw'imvungure yakatagamo akarya kidogo izinda kazibika kaza kuzimegeta usiku nukuvuga ngo rero igihe cyiza kijemo ushobora no kurya utufuka agafuka kose wanakarya n'ubu yanakarya ariko situation yije ugomba kurya duke yuko kamera nk'abantu ba mashariki ya kati urumva we yemeye muri 14 yishyuzaga 7 aritari ubwino umuti uyo ni inkuru yizewe kandi nzima y'ubwino Minati ubu ngubu baricaye na Sadati bagiye kumuha 7 ategereze hizindi nukuvuga ngo ibyo byose birimo gukora ibyo byose birimo gukora ubwino mfite buretse ndangize si Sadati wayatanze nyine buretse ndangize nyine reka turangize Reka turangize ni atayatanga ni atayatanga Rayon Sport ni ugira umunyenge rero Rayon Sport ko nabayeho no umureyo umva mbikubwira no umuntu umureyo ibya bindi byuko nta ngo nta murozi wabuze umukara bya ubahe umureyo urumva abahe arahari yatanze 7 y'idolari bye Minati yayeme abo nabafana abo ni umufana barahari abo nibo bafana nshaka umva se mbabwire mbaho umuti ni ukuvuga ngo uwo muntu wayatanze urumva nta nubwo abinaha we yavuze ati aya ni make bufashe hano andi ngiye kuza dushaka uburyo twubaka Rayon Sport urumva uvuga ngo we yarababaye ahavugira atari ko ni kuki basuzugura ibibazo byacu barayisuzugura kubera iki baravuga ngo Rayon ngo tujye byacu finale ngo tugende burayiha ati Rayon Kiyovu yange itsindwa na Kigali kuri finale yenje nzi ko tujye gutwara igikombe cy'amahoro ngomba gukora gashya Wewe ahubwo nibibazo aravuga ati RGB iradukemurira ibibazo gute nicyo kibazo gihari RGB iradukemurira ibibazo nk'abareyo gute leta yinjiye mu bibazo byacu nk'abareyo gute twakagombye kubyikemurira yatangurije 7 yatangurije aravuga ati reka tubanze dukemura ibi ikindi cy'akabiri yavuze ati twebwe abakinnyi bacu bose bagiye tugomba kubagaruza abo bishoboka tugomba kubagaruza kugira ngo abanze no kubaka nicyo gitinyiro uwo mureyo kwatangiye gutanga ibice bice uzimamvu yari tayari uzimamvu yari kuzana uzimamvu uko Martine warakubwira ngo amafaranga warakubwira ngo amafaranga byihora ibyo bya Martine bakoze igenzura basanga Martine yaravuze 14 Karenzi duhurira ku radio dis kazungu baza umuntu wabaye muri Rayon Sport uhere kuri komite ya muvunyi umanu kugera kwa ntampaka nge simbizi narapereresha ndabaza
ubaze ni yaririho nusanga mu batanzi arimo aye ukavuga ngo wenda ngo na muri cya kimbunga cyaba uyu mutara mu gitanga menshi n'indi uyu Prosper batangaga ukavuga ngo ikipe yageze kibazo ariho nango bayishyushye Prosper ngo bari den oya ni menshi Prosper rwose arayatanga atishyuza muvunye ku ngoma muri iyo sezo yamuvunye yatanze miliyoni 336 Prosper zidasubizwa yarazitanze kuri muvunye icyo ni cyo cyemerwa urumva noneho mfa no muri ibyo nukuvuga ngo abo bandi bavuga ngo barazizana uwo muntu yavuze ati twebwe uburyo dutanga amafaranga hano ntabwo dutanga amafaranga gutya amafaranga ugomba kuyagira ukamenya uburyo uyajera kugira ngo ikipe izabe none nukuvuga ngo ntabwo nayo muha yose none turamuha tumusinyira uburyo tuzagenda tuyamuha nta kibazo gihari kuko aravuga ati amafaranga natwe turabacuruzi uburyo tuyakoresha ntabwo wimara ha amafaranga ugenda utanga wongera uzigama aravuga ati icyubahiro cya Rayon Sports kigomba kugaruka ku murongo abakinnyi bose bagiye muri mazingira yo kutatanisha yo kuvuga ngo babuze amafaranga agomba kuza hari Jovenal azakora gashya muri umupira wacu arimo aracare baratubeshyaga ariko yakojeje isoni abantu abariko mbyita kandi abakinnyi bagiye kugenda uho uravuga gashya nuko bataramutora none se niba tamutora agakora none se wakabimenye ari ya mama za kubwira ati giye ako gashya rayobora nde ariko basi abakinnyi bahageze abakinnyi bari kumuririra bahageze bati twebwe muduhe ibyacu tuniye stari baburu babaza bakora kuri Theodore ati nge sinkirimo bakora kuri Jovenal ati nge sindi umuyobozi wanyu kandi bimeze bite none se abakinnyi niba subira biragenda ariko ufunguza ruri nuko batora Theodore Jovenal rayo sport kubwira ariko akinnyi bahiye kubagarura kimenye ari kubambere baza zabagarura kuko urumva ari hariye Jovenal Wizamu kimenyera garuka Olivier nuza pembeni hano ku ruhande n'uyu mwana wabo uyu ninde uyu umufana wa yarampinze uyu mwana wabo ninde irambona Eric bamubwiye bati faranga ryo ngiri uraza ntuza uyu ntuza Babo Samsoni uhari umureyo bavuze ati ngiyewe ndamwitangiraho amafaranga yanjye 20 arazifite dirizi iye dirizi crozi ndayigura